Félicitations. Ça c'est utuwezo na turi mukanya haraka na kumoje. Ariko ni wa kabuga byimbitse. Ihabantu bari kuri afishi bagomba gukora bari hano bamwe ku mpamvu ibahabonetse abandi ku mpamvu ntazi ibahabonetse aho si ushobora confusing abafana bakavuga ati yenda n'ejo ntibazaboneka nk'urugero Anita Pendeje afite igitaramo mu Musanze ubwo yenda uraza kutubwira abo utazi impamvu abarimo yenda tuvuge ko n'ejo bafite barimo bagutengura akandi kabazo kamwe nubwo bavuze ngo tubaze ku byerekeranye n'igitaramo n'ubundi n'ibyo mbazaho mu minsi yashize habayeho gushyamirana cyangwa se kutumvikana hagati yawe n'umubyeyi Brian ariko kuko ndibanda ku gitaramo mu byo yavuze we kuri space nari nkurikiye yaravuze ati si ntacyo ndi buvuge ndamugotinga ariko nyuma y'igitaramo nzavuga ntabwo ufite ibyo byaraguteza n'imvura murakoze cyane hari ikibazo kimwe mu byo yajije yagatari gusubize ku bijyanye n'abahanzi bagomba kuza muri press conference kubera yuko siwe wavuganaga nabo rero ndakeka ngewe na Joshua twavuganaga nabo abenshi bagiye batubwira impamvu z'akazi ndetse bagahongayira afite ubukwe hari Pendeje afite hari Mugesera afite akazi Mugesera kwesikize wenda nasubiza ku by'igitaramo Pendeje afite kugira ngo bihinduke ikibazo cya Clement Clement urakoze cyane reka mbanze nshimire Minisita uyu munsi twavuganye arambwira ati komerezaho nshimire cyane imbere yanyu arambwira ati twe tukabona kandi turagakunda reka mushimire cyane hatagize igihinduka Minisita azaba ahari kugira ngo ibyo twateguye nawe bigereho hanyuma reka mushimire cyane arimo arashyigikira urubyiruko cyane arimo arunga urubyiruko cyane namwe nabifuriza ko hari igikorwa runaka mutegura akazi ubundi natwe tukamushyigikira njye nakunze uburyo mwaje kumushyigikira kandi iki kintu ntabwo ari ikintu gitoroshye njyewe kuva kabisa ku buryo z'umutima wanjye nabashimiye cyane ariko ikibazo cya Clement Anita Pendeje azagenda igitaramo cyarangiye banditse kuri artwork tariki 22 ariko mvugana nawe ni ugufungura ntabwo azafungura hanyuma Anita Pendeje afite stage saa munani z'ijoro igitaramo cya yagokunda kizarangira saa sita urumva atarimo se amasaha abiri cyangwa isaha imwe n'igice kugera Musanze ubwita kizabera Musanze abenshi bari kubikomfuzinga Anita Pendeje uzarangira show kuva saa moya kugeza igihe azitorodusinga azava kuri stage icyo gihe rero turi kubona umuntu witwa DJ MC DJ Fulpita ewa azahita yanshira nyine nawe akomerezaho kugira ngo tutaba confusinga hanyuma ku kijyanye n'abahanzi nacyo nagira icyo mvugaho abahanzi bari kuri line up ntabwo ariko bose babonetse ariko hari abatanze impamvu zumvikana abatatanze impamvu zumvikana banansobanuriye mu kanya ngenda ko ibyo bansobanuriye nabyo basobanuriye Mustafa Kido ndetse na Joshua gusa nabo impamvu zabo zirumvikana hari kampani gusa ibyo urugo ari we ubwiye ari mu bukwe ari mu ijambo yari yabibwiye abandi ni Dio Bosco bushari we ndabona ni ko afite yaragiye muri gig hariya za Rubavu uyu munsi ariko ku cyo byo naravuze nta muhanzi n'umwe kuri line up utazaboneka utazaririmba iyo icyo cyo na I can assure you ko bazaba bahari kandi ko bazapafora murakoze ikindi tumushyamirane nta muntu nzi bashyamiranye nawe njyewe nagiye kuri space ndagenda mvuga ibyo nabajijwe ntungurwa no gusanga hari umuntu wabitse mu gitondo yumva ngo niwe navuze yisanga nawe muri sipesi arimo gusobanura ariko noneho we akajya muri izina ryanjye ariko mu by'ukuri niba koko warumvise sipesi nta muntu nigize ku izina so uwo muntu niba gushimbura simbizi ku buryo yayigusha muri rayi maji kaba kigali abandi ntibaboneke cyangwa se akaba n'ikindi kintu yakora reka tujye kuvuga ko hari icyo yakora kuko n'abandi bantu bumva mu mitima yabo batishimiye ino agumiro ndagira ngo mbabwire ngo mbabaze ngo wani kubera iki mutaza bari mu kibi
Ufite ibibazo by'amarozi n'imyuka mibi, Muzehe Rwasha arabafasha. Ufite ibibazo by'amarozi y'amategano, amaryano cyangwa amatongerano, ibibazo bya kandi zaguteje inyatsi ugakora ariko ntugire icyo ugeraho, urukundo ntiruguhira kubera kandi uhora umwengwa buri munsi, cyangwa wabaswe n'inzoga n'itabi, gana uyu musaza ukomoka Karagwe k'Abahinda gufashe. Hamagara 0785 45 42 66. Ni 0785 45 42 66. Muzehe Rwasha, mugana gukongoreho karande kameza miryango zakuzengereje.
Thank you.